Umva Nayira, twumvikane, utabona twararyamanye ngo zo kumimbira no Twumvikana. kungerekera. Twumvikana ibiki? Nta n'isoni, ngo wane inda se utera inda. Turyamana se ni ibyo ngibyo Kuryamana gutera inda wambwiraga? bihuriye he? Nibyo wambwiraga. Eh, bihuriye he? Akubwira utugambo twiza wambwiraga shyushyushyushyu. None None ubonye uneye inda, none ngo nanda waneye. Umva rero nkubwire, utazabona inkoko yuriye inka ikayihagarara hejuru ngo ugire ngo igiye kuyitera inda. Iyi Utazabona ibintu nda twakoranye ni iyawe. wishyiremo kuri inka, njye nkaba ndi inkoko. Ni iyawe, mbisubiremo. Ni iyawe. Ayawe. Ni iyawe. Umva Ugomba nkubwire, Nayira. kuyirera. Umva nkubwire Nayira, njyewe nkiri umwana mama baramubeshyeye ngo yambyaye. Yego da. Noneho abaganga baje guperereza basanga bamubwiye ngo yambyaye kandi atambyaye, basanga uwambyaye yari yambeshye ngo yambyaye, nawe basanga ntiyambyaye. Ubundi urebye njye ntabwo bambyaye, barandawunirodinze. Ibyo rero ntabwo bihuriye, njye ntabwo mpuriye na nyoko. Kumva. Ibyo ni ibyawe na nyoko, iyi nda ni iyawe. Noneho niba ari n'iyanjye uyikuremo, njye sintera. Zana amafaranga. Bye bye. Zana Inda nuyibyara amafaranga. uzayishakire se, njye sintera inda. Ise wundi wundi. Ubu se wasoranje ko ntabateye inda, Francine ko nawe namuteye? Nabwirwa Elizabeth n'iki? niyenda wabonye afite inda. Kumbwira ngo nzayikuremo, nabwirwa Ubwo n'iki? warayishe. Baba batarayikuyemo, nabwirwa n'iki? Ubwo ugize kwigira nka Mariya rero. Kubimbwiye niko nabo wabibaza. Njye sintera inda niba narayiguteye kwisha. Ni iyawe. Noneho genda, ndavuze ngo Ngenda? genda. Ngenda njya he? Taya n'umuntu mbona akagira ngo nagutenda, ndavuze ngo genda. Warayinteye. Tumuka ugenda, genda hasi ibyo. Bizasobanura. Uje kunkumanya urudodo rudodora hano se ngenere uzabaze batera inda, batera inda njye uzabaze. God have mercy upon us. We, ngwino hano, ngwino hano. Ndetse nari mfite. Eh, ngusanga aho. Nsanga hano se nakubibwiye. Ngwino hano, gira vuba. Icyo kuti mwari kure y'abasaza. Umunsi urambaza. Umusaza mwinjiza ibiki? Ngwino hano rimwe, kabiri, ngwino hano kabiri. Nyine ndaziriye. Urazira iki se? Njye nkubwira ngo ngwino hano, ngo nuze ushaka gukora iki? Eh? Ngaho Uranzi njyewe? Dahaguruka. Ko ceceka. Umbwire ibyo nshakira. Naguheza umwuka. Ariko uzi ko mfite abana mu Haguruka vuba. Yavuze ngo ngwino hano, ntabwo uri kunyumva. Mwanagura wa mwana we. Mwanagure. Mwanagura wasaze mwana. Mwanagure. Eh? Mwanagure njyewe. Uzi ko ngana ngana. Mwanagure. Uzi ko ngana na swagiwe nini? Mva nkubwire. Iki kigoryi. Namubwiye ngo rimwe ngwino hano. Iki gicucura. Kabiri, ntabwo ujya nsubiramo. Ngo ndi iki? Ariko uri kuniga wa mwana we. Vuba, tumuka, genda, pu jyana, pu jyana, pu hagarara, pu. Nta n'isoni, uburyo wihangana ari kubi. Nihangana se nihangana? Uraje urazindutse ijoro ryose, ubuze se uje kumbwira? Ako se chéri, urabona inda idakuze? Ntibikuze. Mu rugo hatangiye kumbaza uwanteye inda. No, wabwiye kandi iki? Wabwiye kandi iki? Ahubwo Aya. ngwino tujye mu rugo. Aya mbabarire, cyakora iyo uza kuba wenda ari umuntu w'umugabo, nyine ufatika, ubusongeye wanjyana uvuga ngo uranjyanye iwanyu ngo bajye kundeba, barandeba iki? Ibyo ko banyuzemo umuhoro gusa, ikindi bankorera neza. Uko biri bugende kose, ngwino Oya, tugende njyewe ntabwo mu ndi rugo. umugabo. Babwire ko wateye inda n'imbwa. Niba bashaka kureba imbwa muri karitsiye, ntabwo waburamo imbwa, abaryo uzajya kubera uvuge ko azagutera. Ke, naribi, N'ubundi n'imbwa ku mbwa. Eh? Oya chéri, barebe n'iyo mbwa yanteye inda, nta kibazo, tugende. Njyewe ndi ingurube, ubwo zi ingurube bavuga ko ryamye. Naribi, iyo ngurube ndayijyana. Umva rero mubwire. Iyo ngurube ndayijyana, none sindigize amezi 8. No. Umwana azavuga atagira se. Umva nkubwire, ese ntawe? Arahari, kuko ni wowe wanteye inda. Imbwa inda wayitewe n'imbwa, nubwagura ikibwana uzakijyane ujye ntabwo mbizi njyewe. Okay, naribi. Kuzibanya ibyo Ndajyana iyo ntabwo. mbwa mu rugo bayirebe. Oya, gahunda ubwo ni ugushaka kumfungisha. Kugufungisha se kubera? None wanje kwigaragaza mu biki? None se si uri umugabo wanjye? Oya, va hano genda soso, va Oya. hano genda soso, va hano genda. Njya hehe? Genda. Naho njya, kuko waranteye inda, niko Oya, umugabo njye nta wanteye nubwo inda. ntera inda rero tuzanagira ngo Sawa. Iyo kumwe wayidugaritse imbere ntabwo Erega wayirebesha inyuma irakuze. Ntabwo wayirebesha inyuma, reka uri kuyindebesha ngo bagira ngo ni njye wayigute, wahagaze gutyo uhita unareka wayitunaje. Twumvikane, tugende mu rugo. Niba udashaka kugenda. Kuko mu rugo nanjye bamereye nabi, rega sura, reba. Soso, va hano genda. Ako se Soso, njya va hano he? genda. Ndajya hehe? Genda, soso, genda. Ah, ese ujya kuntera inda, kuki utambwiye ngo Cyangwa ngende? ntibyazanye itombo. Ahaha. Sasa genda. Njya hehe? Ntacyo, genda, noneho nzaza. Ntabwo mbyumva, tugende. Ese ubu koko? Umva ko umwana adatera, umva. Umva, ntabwo barwanye. Sasa genda. Sasa Njya hehe nawe? Sasa Nanjye tugende. Njya he? Niba utagiye rero. Noneho naramuka amenya yuko ari wowe wanteye inda ntwite atari iye, ni urundi rwego. Iby'inda ubihishe umiramize, ngo nagutendesha waba unsize. Gusa wowe Icyasha. urumva nabihingutsa nte kandi mfite umugabo? Reba bari abana reba abana batatu bose nibyariye, noneho barananduta. Buriya rero ko Ibyo bintu nabihingutsa mvuga ngo iki? Bajya bavuga ngo kuryamana n'umugore ni byiza, nta bintu nyine yuyu arakubyarira umwana akajya mu bandi. Erega nawe ndabizi ko mba nataye urugo, ariko buriya nijya kugera nko mu mezi 6 nyine hahandi igaragara, ubu ndabizi kizishima nyuma y'imyaka 10. Ataba ari kurebera hafi da. Ntago yatuba ubu, nyuma y'imyaka 10 azi ngo naracuze, njya kubona abone meze ngo. Umva rero mubwire, kumva urabizi neza nta kintu nakwimanya ifite, ariko muri ibi bihe tugiye kujyamo ugomba kubigendamo gake. Ubu ngubu hari igikobwa nabonye pe, nanjye uvuga ngo ni igitomati, wenda wahita Igikobwa se, uraka. igikobwa Ariko se. none se nzakomeza ndi umusore? None se niba ndi umumama nkaba naraciye inyuma umugabo wanjye, bivuze ko wajya kuhura n'undi ukabimbwira? Ujya Ariko ubikora nawe nkabizi. Impamvu rero ntabwo ari uguhura, ni ukubana nyine nk'umugore n'umugabo, kandi nawe uko ufite umugabo gusa, none njye nzaguma Gusa n'umusore. nimba mufite hari icyo wabuze, umwana nzaba mukubyariye, uri kumva? Cyakora ko Nzakubyarira umwana, tuzajya duhura uko ubishaka. Gusa ubundi icyo kigore ushaka ni iki? Niba oya, wenda igitomati, oya. Asa ni igitomati Ahubwo. Kubanza undebe, ubundi ni igitomati kirandutse, mbwiza ukuri. Ariko rero ufite umugabo, nanjye rero ngomba kugira Nuse umugore. ko mfite umugabo, kuki utigeze ubyubaha ukaza kuntera inda? Kuki ngiye ntigeze nkubwira ngo mfite umugabo nawe ujya? None ushaka nzahora ndi umusore rero? Gusa uzaba icyo ari cyo wabuze. Aya mva nkubwire, aho kugira ngo wabikwemera basi ukabivuga bikarangira, niba napfunga bakamfunga, ariko uriya mwana ntabwo Bivuga namureka se pe. mbibwira ndi Ntabwo uri namureka. kugira ngo bahite bantumura ntahe. Noneho rero Ahubwo Kumva. ndakubwiye ngo tss, gasopo Noneho uragira rero. n'umenya ibyo ari byo. Ukuntu tugiye kubikora sibyo, wowe ujye wirinda kumpamagara cyane. Ngiye kwandikaho Pierre, nawe ujye ubanza wandike ngo amakuru umusaza, ubwo buryo bwajya atamenya ko ari umugore. Noneho njyewe Umusaza, nzajya mpita umusaza se ni nkihamagarira papa. nkajya mpita nkihamagarira. Ikindi kandi tujya duhura gake. Ibintu byo uvuga ngo buri kwa kangahe, ngo buri, oya, byahindutse. Ikintu ugomba kumenya ni iki, ni kimwe: umwana wawe uzamwitaho, kandi nkwiyamye kuza mu rugo rwanjye umbaze iby'umwana. Aho twabikoreye niho tuzajya duhurira. Aho koko nkakwereka nanjye umwana. ndakwemeye. Uraramuka uje kunsenyera. Oya, ibyo ntabwo nabikora nanjye ndekana na Icyo kiriya kintu. gitomati rwose. Ibintu bigenda neza, tuzajya duhura nyine nka Kandi nuramuka weekend. witwaye nabi, Ntabwo twari nzagukoza isoni. Wanzanye mu gakino, urumva? Ahubwo genda, ndabona simbizi, umugabo wasanga agira n'amahane akabona yanambonye, ariko nyine wowe gahunda ndayubahiriza. Bye. Sawa. Ndekane n'igitomati cyanjye, ntabwo ari mubi. Shana re, shana uri keza sha. No, ikibazo ni kimwe, ni uko bakunywa, nawe ubundi ibindi Aha ntabwo banjyana chéri, ntabwo Yewe. banjyana, sibyo? Ndagukunda, ariko hari ikintu ushaka kukubwira. Kimbwira se, subizi se. Chéri nyine, urabyemera? Arawe nabyanga koko. Nagira ngo nkubwire. Shambwira wisanzuye. Nyine Usibe yose. urumva, oya, nagira ngo nkubwire ko mwite. Nkunda. Mwite. Twite? Ndatwite. Ntabwo byashoboka se, ndakitwite amezi 9, ubu koko ukwezi kumwe n'igice, ubwo mbwira ngo uratwite gute? Nyine bifite ukwezi kumwe n'igice. Ese uwo mwana abaho ari umwana w'ukwezi kumwe n'igice? Nise ahubwo ngo Umwana ugiye mutoya wa kubyara. mbere amara amezi 9 mu nda akabona kuba umwana. None Bivuze ngo umwana avukira ku mezi 20 se? Ubundi se umwana hano ko hari umwana ugira warabyaye? Ntiwarabyaye, nahita nkwanga. Chéri, wabaye iki? Oya, warabyaye se? Ntabwo nabyaye, ndi kukubwira Ufite ngo umwana? wanteye inda. Ahubwo mva. Izo buraga wabize sinzi kundi. Ubushize warambwiye ngo wagiye ngo ukora impanuka, ngo urasaduka, ngo ubwonko buvamo, nsanga ni burage ndiyakira, ariko izi burage zo ntabwo nzishaka. Ntabwo ari burage yewe. Shata wa burage. Mba nyine nkubwire, ahubwo wowe ngwino tujyane mu rugo, sibyo? Kugira ute se kandi? Ubwire ko wanteye inda. Babwire ko nagutera kandi narayiguteye. Shata izo burage njye Umva nyine narazirambiwe. nkubwire, se banza unyumve. Babarira rwose. Ase ntukagira Njye, amahane. oya, oya, Honori, oya. Umva nyine. Ubu nzakora iki, Honori? Reka nkubwire, nta wundi muntu nigeze ndyamana nawe. Ese ntabwo unyizera? Ndakwizera, none se kuba None nkwizera? niba unyizera rero, tugende mu rugo bababwire ko ariwe wanteye inda. Akoze ubu koko? Nirimo tujye kwa Wenda ntabwo muganga. wambeshya ibintu nk'ibyo, ariko se none naba ngiye iwanyu gukora iki none? Tugende mu rugo bababwire ko wanteye inda. Ehehe, mbabwire ngo ni nijye wamuteye? Eh, kubera yuko urumva mu rugo bakuru Use banyishe. Uretse nyine, uretse Ubu wagira bakuru banjye babiri, urumva babateye inda, bivuze ngo rero barabihakanye. Eh, barabihakanye. Eh, ubwo urumva wowe tujyanye. None nanjye mwihakane kugira ngo bigendere Umva icyo kintu. kandi nganyihakane, wowe urumva tujyanye, ni wowe mukwe wa mbere waba ugeze mu rugo wemera inda yawe. Ubwo se sibanura umujinya w'abandi bose babihakanye? None se abandi bose nibo baba barozi bateye? Ubwo baranyemera. Barakureba, urabizi barakwemera, ariko ntukamere gutyo. Cyane tugiye kugenda, ariko ibirambo byose ubyirengere. Ni ukuri. Njyewe nifitiye ubwoba kugenda kwa so, ubwo ngo umukobwa wawe ngo naramufashe ngo mba ndamutikuye. Tugende, Eh, cyane ndaje, ariko nubwo nje, ah, wa mukobwa we. Humura yewe, njye ndabizi barabyemera. Wenda uri cyiza, ariko nanone kuza iwanyu. Tugenda, ariko mukanze nzane intebe. Zana ni ubuse barahari. Umva ngo rero nkubwire, mwihanangirize, dore nemeye kuza, ubareke bandebe, noneho nibimara kurangira nagiye, uzabone ubabwire ko ari njye wayiguteye, nubimbwira bari hano. None se ndavuga ko uje gukora iki hano? Wowe ugiye kuza mpamagare papa aza kurebe. Kabanze kamaze guperezante bakuru banjye. Bakuru ba nta kibazo. Ikibazo? Nta. Sisi, sisi, ngwino usuhuze umushyitsi. Wowe nugira ikibazo mwana, ndabizi urabona. Mana we! Noneho niba ari n'iyanjye uyikuremo, njye sinari. Zana amafaranga. Sisi, ubaye iki ku buryo wikaya bigezaho? Eh, uyu muntu muraziranye? Turaziranye kandi, ndetse nkubwiye ngo ngwino umusuhuze uko Soso! tutaziranye. Umva, ngwino undebere. Eh. Sisi, ubaye Aha nahe? Oya wa. Bite kunyikaraga? Mbwira, aha nahe? Ntabwo ndi umugabo, ubabwire ko wateye inda n'imbwa, niba bashaka kureba imbwa muri karitsiye ntabwo waburamo imbwa, abaryo uzajya kubera kuvuga ko zaguteye. Kenari bi, N'ubundi barebe. n'imbwa ku mbwa. Oya. Muraziranye. Umva, mbwira ko mbona widuhumirwa, mbwira aha na hehe? Oya, nakubwire pe. Guceceka, ntabwo uzi kuvuga. Mbwira aha na hehe? Byagenze bite? Ngenda bahamagaye ngo muze musuhuze umushyitsi, muri kwikaraga nk'utubure turi muri Dodoma, bite? Ntabwo nabyumva. Urabizi ko utandusha. Ntabwo nabyumva. Imbere. Mbwira, uyu muziranye he? Nakubwire waho tuziranye. Muziranye? Jewe ntabwo mbazi da. Mana we! Eh eh eh, mana yanjye, ntabwo nabyumva. Ndi kukubaza, muziranye? Eh, oya oya oya. Ibi ni ibiki koko, mana yanjye? Wabaye iki wowe? Ndamenya tuvurize ko nkuhamagaye ngo usuhuze umuntu, ndakubwiye ngo utume w'umusazi yasaze. Eh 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 eh. Mwansuje mukagendera. Tujya hehe? Tujya hehe? He? Tugera hehe? Njya hehe nyine? Wewe uri murumuna wanjye, jya ubimenya. Nyine ndi kukubwira, nabazanye ngo musuhuze umushyitsi. Ntabwo nabyumva. Uraje urikaraga, nicyo nkuhamagariye. Turaza tukiganirira niba ushaka. Uganira iki nawe? Ganira ibikira. Habaye iki nyine mu nsobanuro? Iyi None nda yongeye ntwite ni kwigendera. iyiwe. Noneho niba ari n'iyanjye uyikuremo, njye sintere. Zana amafaranga. Wenda. Wari ubizi ko inda ntwite ari Uvuze? Inda ntwite niye. Mukorera iki koko? Ushatse kuvuga ko njyewe na Sorry gato, bivuze ngo twita inda z'umuntu umwe. Ntabwo byo. Bangahe? Byose njye. Wateye abantu bangahe inda? Sibyo, wowe se hari n'umuntu ati. Hanyuma sizi dutwite. Guki dutwitera? Ndi kukubaza, aba bantu bose wabateye inda? Oya, ni wowe wenyine pe, kandi nawe ubanza ataragiyemo. Mama. Kwibaza, wateye abantu Mama! bangahe inda? Ngwino urebe biri hano, biri kubera hano, ngwino urebe. Urajya he? Seka, ntumbwire ko ari umwe mu bakobwa banjye wambwiraga. Biraba ibyuya ntibiba amaraso. Mana nyagasani, nazibamba nzerekeza nte? Honori. Biriya wibishyiramo hano. Honori. Ntabwo ari njye. Honori. Kuvuga ko ari njye yiteye beri. Honori, nawe koko nari nizeye, ntumbwire ko ari wowe. Banza uvugane n'imfura yawe. Niko mbese. Ukurikize Sora. ubuheta bwawe. Sora. Seka yakugezeho? Ahubwo wowe wiseka muziranye. Se mama, uramuzi nawe? Mwibitindaho. Ese ko nzi ko wayikuyemo ukaba? Yewe, wakunda n'umuheha w'amase mwasoni. Mama, mbwire, ukuramo iki? Mama, ukuramo iki? Akuramo iki? Icara, mwahora mwahora kakaranga. Ko nawe yaguteye inda pe mama. Ukuramo iki? Numbwire ko ari Seka, kano gasoresore kanyangiririza abana kangereho ubuseswa, ndamusobanurira ngo ujye nakabagiriye inama, ndazibamba nzerekeza. Numbwire. Ngo nari nkuzanye hano ngo nkwereke. Niwe wateye mama inda? Uragira uko uteye mukuru wanjye inda, ugira uko uneye inda, ugira uko uteye murumuna wanjye inda, nawe umutera inda. Oya. Bana banjye, n'ubundi byabaye byabaye, ko hari n'ibyakoreye. Mwamenye ko Wewe kuki nanjye wagiye guca inyuma papa? Honore, Honore. Ntabya Honorine. Nyubahandi nyoko, nyubahandi nyoko. Mama, aho ngaho nawe garukira. Ndabinginze bana banjye, n'ubundi byabaye byarabaye. Na papa, umva, bya ntabwo bibaho. Iwe ngo byagenze bate? Ibi bintu birababaje. Ntabwo byumvikana. Tubwire wese yahereye ku Niwe wateye mama inda. Nawe ase papa yagiye. Papa. Mbabarira umbwire, mbabarira ibintu byabereye hano. Sinumva umuryango wose wabuze ngo havuyemo. Ntabwo byumvikana papa. Reba ishyano wagushije nyine. Papa. Nawe se? Kureba gutyo uramuzi? Ugeze hano gute? Ari Nawe se ushatse kuvuga ko Papa, yaguteye? kumureba gutyo uramuzi? Nawe se yaguteye inda? Ntabwo Abona nawe. yaguteye inda? Oya, menya. Mana yanjye. Utirukanka, ndakuzi. Agiye se yanci. Umva, icara neza. Enda mwana, jyanira mu nzu, jyanira mu nzu. None se ko mwateraniye aha yabibye byagenze gute? Yigishwaho ubwo twe na rusatura icazwa neza. Gara hasi. N'urusoni nushaka ukice, ndi kwibaza Ntabwo ibintu nari kuzi. Muceceke. Ese ubundi Muceceke. bari muziranye? None se uyu muntu uko ari hano bite? Jewe nari nzanye nja kumukwereka, niwe waneye inda. Simugenje ari simpamagaye nguyu ngo amusuhuze, ngo niwe wamuti aba bariyamiriye abahamagaye, uyu yaraje arizengurutse. Papa, uyu niwe waguteye inda. Ngo niwe wamuteye Niwe inda. waguteye inda. Ngo niwe wamuteye rero, wenda wari uzi Ariko ko wateye. mutansaza we, mutansaza. Se buretse inda wari uzi ko None se ko wateye. madame. N'iyi n'iyi ni inda ye. Afite aratwite nawe, inda niye. Ni inda niye. Agaruka hano. Inda niye arahwera. Mana nyagasani we. Inda niye. Ndazibanwa nzerekeza we. Umva. Mutuze, mutuze, mutuze. Mama agize icyago. Umva, ngwino nkubwire gato. Mama agize icyago kuvoma. Umva, mama agize icyago. Abacike cyangwa agiye. Nyamuneka jya kwivoma. Mama nagira ikintu aba, mama nagira ikintu aba, kumva urambona. Mwatse nkajya kwivoma. Ujya he? Ujya kuvoma se? None rero mwana wanjye, nkuzanye hano nyine, niyo mpamvu tugira ngo cya kigo gize ukuntu cyangize njyewe. Wese Cyamubitiye mu murima wo kwa Anastase kira, ariko uri kuniga wa mwana. Tumuka, genda po. Nkaraga cya kigo gihora kizi ni igicucu we, ni wajya gifite amazi mu mutwe. Noneho rero ngo yaguteye inda, numvise ngo umuryango wanjye wose ngo wari Ahubwo wereka nkwereka papa, akubwire. Gusa ngewe kenyeye nkirye. Reka nkwereke. Ngisikeye. Tugende tumwereke ko nta kibazo dufite, tunamuherekeze. Nihangane. Tumuherekeze ahandi hari amatafari, tugikubite paka. Tukirundeho ya matafari yose twabumbishije. Cyane. Ntari. Njye nawe turapfa ubusa. Umva wowe. Mureke, mureke. Mureke. Umva Hora, hora, hora. Mwagurutse. Ariko papa. Abanyamahanga. Oya, mushobora gutashya mbere. Mbwira neza nkaho ntacyo Ngwino yakoze. wigire gutashya mama, ngwino wigendere rata. Twigendere nkwiherekeze. Tujyane se? Ngwino tugende. Ariko naze, naze. Ngwino, Ntari. nta kibazo. Wigire gutashya. Uzasiga gutashya. Ca hano. Nyura hano. Ntabwo byakumvikana wowe. Shyiraho, shyiraho, ntabwo tumenyerwa we, nta n'urusoni. N'ikindi gihe ujye umenya tutamenyerwa. Akira ipfire nabi. Uzapfa. Twigendere. Ngwino tugende. Azapfira aho ngaho. Hola, Carlos.